Thank you.
Imana uhoraho ndagutakambiye ngeze kure uhoraho umva ijwi ryanjye tega amatwi ijwi amaganya yanjye uhoraho uramutse witaye ku byaha byacu nyagasani ninde warokoka ariko rero usanganywe imbabazi kugira ngo baguharanire icyubahiro nizeye uhoraho n'umutima wanjye wose nizeye ijambo rye umutima wanjye urarikiye uhoraho kurusha uko umurarizi ategereje umuseke rwose kurusha ko umurarizi ategereje umuseke Israheli nizeye uhoraho kuko uhoraho uhorana imbabazi akira aba akagira ubuntu butagira urugero nyagasani umuhe iruhuko ridashira maze urumuri rw'iteka umumurikire tugiye kumva ijambo ry'Imana koko rero nta muntu n'umwe muri we ubereyeho ubwe kandi nta n'umwe upfira ubwe
niba turi ku turiho tubereyeho nyagasani niba kandi dupfuye dupfuye nyagasani twaba twapfa turaba nyagasani koko rero nicyo cyatumye Kristo apfa akazuka kandi akungira kwakira agira ngo abe ari wowe ugenga abapfuye n'abazima utakambire umuvandimwe wacu nyagasani dusabe nyagasani akira umuvandimwe wacu Saverina Mukabaziga washatse ko ingoyi akwitaba ukamuha ukamukura muri iyi si umujyani wawe sha ingoyi y'ibyaha byacu byamuboshye mumuhe iruhuko ridashira maze urumuri rw'iteka rumumurikire igihe cyose kuzuka azabone umwanya wo mu ikuzo ry'abatowe n'abatagatifu ku bwa Yezu Kristu umwami wacu amen. Ndakashinga warengiriye wowe shengewe nzakunda.
umuryango nawo musezera utangira ihumure zuzuye niyo uduhumuriza mu magorwa yacu yose ikanaduha natwe guhumurizwa abashavuye bose tubagezaho ihumure yiherewe n'Imana amen Je suis là, je suis là, je suis là, je suis mu modoka kubera ko abantu mwese ntabwo ariko turi bujyane ku irimbi murabizi giye turimo cyorezo cyaduteye COVID-19 ntabwo ku irimbi muza abantu bahemere uko wabangana ariko ndakeka mwese mutajya n'ubushobozi bwo kuhagera reka tubabwire ubuzima bwa nyakwigendera mukabazi gasaverina
Mukabaziga Saverina yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatandatu ashakana na Jean Berekimasi barahata babyarana abana cumi na babiri ariko ubu ngubu abariho ni batandatu asize abuzukuru makumyabiri n'umwe n'abuzukuruza bane mumereho ababanye nawe yose imihoro yamuranze murabizi ko cyane cyane yakundaga abana agakunda abantu bakuru mwese muramuze ababanye nawe ibihe byamuranze byari ibihe byo kugira ubwuzu mu bana be atanga uburere bwiza kwirwanaho ndetse no gushakashaka kugira ngo mubibonera mu bana yabyaye yitabye Imana rero uyu munsi yitabye Imana na ko tariki 18 z'ukwa gatandatu 2021 azize uburwayi bwa diabete mwese mwari mubizi Imana rero imuhe iruko ridashira murakoze ndagira ngo igikorwa gikomeze kora rikomeze iririmbe mabwiriza y'ubuyobozi karibu arakoze umuyobozi wa gahunda yabanza kubihanganisha ugume kwihangana mu rwego rwo kwirinda covid twasabaga abantu batari bubashe kugera aho bagiye kubika umubiri wajya kuyigendera nyuma yaho nta gukaraba ku kibaho ubu ni ukuvuga ngo gusezera n'ibi abandi batari bo mu muryango twakabaye dutatukajya mu ngo iwacu Shitani no manzi wa mara, shitani no manzi wa chu. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.
nyagasani Yesu Kristu igihe umaze gatatu mumva watagatifuje imva z'abakwemera niyo ni nayo mpamvu imva y'umuntu ihora itwibutsa ko tuzazuka gira ubuntu bwawe uhe umuyoboke wawe Saverina ku kuruhukana amahoro uhe n'umugisha iyi mva igiye kubika umubiri wawe kugeza igihe azaza azamuzurira mu rumuri rw'iteka wowe uzaduha kuzukana kuzuka no kubaho iteka ryose amen. Koko Imana ishobora byose yashatse kwihamagarira umuvandimwe wacu Saverina tugiye kubika umubiri we muri iki gitaka kugira ngo asubire aho yaturutse kandi kubera ko Kristu yazutse ari we wa mbere mu bapfuye akaba ari nawe uzaha umubiri wacu gusa nuwe wazutse muze dutakambire umuvandimwe wacu Saverina kuri nyagasani kugira ngo azamuzure ku munsi w'imperuka amushyire mu batagatifu bawe abantu tutari turi kumwe mu rugo tuvuga ubuhamya bwa nyakwigendera uyu Mukabazi Saverina yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda na 1946 yashakanye na Jean Birekimasi Barahata babyarana abana 12 ariko ubu ngubu abariho ni 6 asize abuzukuru 21 n'abuzukuruza 4 urumva ko Imana yamuhagije uburame mu by'ukuri kuri iki gihe usiga abuzukuru ugasigara n'abuzukuruza Imana iba yaguhagije uburame mubereho rero yarangwaga no kugira neza abantu cyane cyane agakunda abana bato nubwo yari arwaye ariko igihe kinini ariko yakundaga gusenga cyane kandi akabitoza n'abantu ndetse n'abana be akabatoza gukunda umurimo bashishikariza gukora ndetse no kwitunga no gushakashaka kugira ngo mwabibonaga mu bo yagiye arera uko babayeho igihe kinini padiri yakundaga kumusura agahabwa yahawe na ukaristiya mu rugo ukaristiya padiri yajyaga aza kumusura akamuha ukaristiya ari nawe ubyisabiye yari umukristo mu by'ukuri w'intangarugero yitabye imana tariki 18 z'ukwa gatandatu 2021 azize uburwayi busanzwe indwara ya diyabete imana imwakire mu rugo ridashira twasaba wurutse umurambo kugira ngo wawururutse korali nayo iri kuririmba mazumare ababyeyi kukurerera neza n'abana gukura n'urukundo ndaho muryango noze nawe
Bariya umwana Debora binana umwana washinguye nyirakuru yago mwese muramuzi nayo babanaga kandi mukomeze mumwihanganishe kuko abuze inshuti ubwo rero niwe washinguye nyirakuru nkuko yari yarabyifuje akaba hawe inyana y'inkuracyobo azayihabwa dukurikiriyo tuzakurikiriyo rero tariki 27 z'ukwa gatandatu ubwo ni ku cyumweru gikurikira iki ngiki reka mpamagara rero n'umukuru w'umuryango aze nawe agira ikintu avugira hano kuko nawe arashaka gushima ariko bari bantumye ngo shimire korari cyane by'umwihariko Imana ibaho umugisha Je suis venu à la maison. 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 Je suis
ati imana igumugisha kandi namwe ndabashimiye ikindi narenzaho mubyeyi wacu twamukundaga ariko imana imukunda kuturusha imana imuhe gashira kandi namwe murakoze Oh, yeah, you're a singer.